Empathy Organics iri hano kugira ngo ikorohereze ubuzima. Tukuzanira ibyo wahashye mu rugo kandi ku buntu mu gihe gitoya. Dufite uburyo butandukanye bwo kwishyura, aho wakoresha mobile money cyangwa kwishyura amafaranga bakuzaniye ibyo wahashye cyangwa ukaba wakoresha ikarita. Wasura urubuga rwacu www.empathyorganics.com hanyuma ukagura ibicuruzwa waba wifuza kandi ku giciro gitoya. Harimo ibiribwa, ibinyobwa, ibyo kwisiga, ibijyanye n'isuku ndetse n'ibindi nkenerwa mu rugo, byose bikakugezwaho iwawe. Dutanga serivisi nziza zihuse kandi waduhamagara igihe icyo ari cyo cyose. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 07 8 3 00 6 7 5 6 cyangwa se ukaba watwandikira kuri info@empathyorganics.com. Empathy Organics, ubuzima bwiza, kubaho neza.